So nongeye kubaha ikaze, abakunzi ba filime yacu y'Ibanga. Muracyari kumwe na Venke. Niba ukunda filime yacu y'Ibanga ukaba utarakora subscribe, ndagushishikariza gukora subscribe mu mbere kugira ngo buri episode yose isohotse ujye uyibona, ndetse na behind the scenes zose zisohotse zivuga kuri filime yacu Ibanga zize zikugeraho mu ba mbere. So murabona filime yacu Ibanga ahantu igeze hadashimishije. Ese murabona umwana wacu Niyore inzara itagiye kumwicira kuko mu cyaro? Ese murabona Niyore naguma muri buno buzima bwa wenyine, murabona inzara itaba ijye kumwicira muri kino cyaro koko? Ese muri kubona Niyore Nyamba atamukunda cyane kurenza uko mubitekereza mwebwe? Ese muri kubona Niyore runo rukundo rwe na Nyambo rutafata indi ntera rugakomeza kuzamuka? Ese mama Niyore we ibye byo mu mujyi ngo ari gushaka umuhungu we, biriya bintu mu rukona arabishobora? Ese mu rukona biriya bintu byo gushaka umuhungu we aramubona koko? Ese mu rukona mama Niyore amubuze yataha cyangwa yahera mu mujyi? Ese ko atangiye kurara ku muhanda ari umunsi wa mbere, ese murabona umunsi wa kabiri bizagenda ute? Ese muri kubona mama Niyori atababaje disi we? Ese mama Niyori muri kubona ubuzima bwagiye kubamo muri uyu mujyi, muri kubona buno buzima arabushobora? Ese filime yacu Ibanga uri kubona utari kugikunda cyane kurenza ukuntu wayikundaga mbere? Ese filime yacu Ibanga ni akahe kantu kari kugushimishamo? Ese filime yacu Ibanga ni akahe kantu kuri kubona ukumva karakubabaje? Ese filime yacu Ibanga hari akantu uri kubona ukabona ako kantu bakakitinze nabi, cyangwa se hari akantu uri kubona ukabona katameze neza? Akantu kuri kubona katameze neza, icya mbere ni ugutera comment kuri Miss Nyambo, ubundi ako kantu katameze neza bakagira ukuntu bagahindura. Niba unakunda filime yacu Ibanga ukaba utarakora subscribe kuri iyi channel ngo behind the scenes zose zisohotse uze uzibonera igihe, niba utarakora subscribe, ndagushishikariza gukora subscribe mu wa mbere kugira ngo behind the scenes yose isohotse ujye uyikurikirana mu ba mbere utarinze waruha. Ese filime yacu Ibanga urabona Kiramani we n'uriya mukobwa ruriya rukundo rwabo ruzashoboka? Se ko atangiye kubwira uriya mukobwa ngo amusohokane ngo baje kwirira akantu, urabona Kiramani ruriya rukundo rw'uriya mukobwa azarushobora? Ese mama Kiramani, nakubwo ni mama Niyori, ese urabona mama Niyori nabura Kiramani biragenda bite? Ese Kiramani we naza kubona mama we arabyakira ute? Nanjye nibyo nibaza ibyo mwibaza. Ese murabona mama Kiramani, nako mama Niyori da, urabona mama Niyori naza kubona Kiramani warabyakira ute? Ese naza kubona Kiramani aramusaba kuza gusubira mu cyaro ngo ajye kumusura yemere? Ese Kiramani mubona nabona mama we araza kubyakira ute? Ese Ive we kakomeje kugenda kuri Nyambo cyane, ese murabona atazatuma urukundo rwa Nyambo na Niyori ruzamo agatotsi? Ese muri kubona Ive we azapfa kuva ku izima? Mubona Ive we adakunda Nyambo cyane? Ese wowe iyo urebye Ive na Niyori, ukunda Nyambo cyane ninde? So ubwo icyo ni ikizamini, wowe urakisubiza ubwawe. Ukunda Nyambo we muramuzi, nanjye ubwanjye simuzi neza, ariko mbona bose bamukunda cyane. Sindamenya neza ukunda Nyambo cyane kurenza undi. So niba ukunda filime yacu Ibanga, komeza udushyigikire mu bikorwa byose dukora kugira ngo buri episode yose isohotse ujye uyibonera igihe, kugira ngo behind the scenes zose zisohotse uze uzibonera igihe nta n'imwe ikugezeho bitinze. So. Niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ukaba utarakora subscribe kuri iyi channel, ndetse ukaba utarasharinga kuri bagenzi bawe kugira nabo behind the scenes zose zisohotse zibanga baze bazibonera igihe, baze bazibona nk'igihe uyibonera. So ubwo ndumva rero warakoze amakosa, kuko uba warakoze subscribe mu mbere kugira ngo behind the scenes zose zisohotse uze uzibonera igihe. Niba ukunda mama Niyori, cyangwa se ukaba ukunda Niyori, cyangwa se ukaba ukunda Nyambo, cyangwa se ukaba ukunda Jojo, cyangwa se ukaba ukunda Yves, cyangwa se ukaba ukunda Kiramani, muri abo bakinnyi bose, umukinnyi ubona uri kwakitinga neza muri iyi filime yacu Ibanga ubona ari inde? Umukinnyi ubona ari kuza kuri nomero ya mbere mu kwakitinga neza muri iyi filime yacu Ibanga ubona ari uwuhe? Ese ni mama Niyori, cyangwa se ni Kiramani, ni Yves se, cyangwa ni Niyori? Nanjye simbizi, ni mwe mubizi. So niba ukunda filime yacu Ibanga, usabwa gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo behind the scenes zose zisohotse uze uzibonera igihe utarinze washakisha. So ndagushimira wowe wakoze subscribe kuri iyi channel. Ndagushishikariza gusharinga kuri bagenzi bawe bose kugira ngo nabo behind the scenes zose zisohotse za filime yacu Ibanga baze bazibonera igihe, nabo batarinze baruha. So niba uri umukunzi w'Ibanga, ukaba ukundamo abakinnyi bose bakina muri filime yacu Ibanga, ukaba utari washaringa kuri bagenzi bawe, ndagushishikariza kubikora mu ba mbere kugira ngo nabo behind the scenes zose zisohotse zica kuri zino channel uze uzibona utarinze waruha. So niba uri umukunzi w'Ibanga, reka dutegereze episode ya 52 kugira ngo tuze gukurikirana ibya filime yacu Ibanga. So ndagushimira kandi uri umuntu w'intwari cyane wakoze subscribe. So ndabashimira, twongere duhure ya masaha filime yacu isohokera.